Yes, all right. Ni kuri iyi saha y'isa 9 zuzuye ku kibuga cy'imyitozo cya Nzove aho hagiye hamanuka abakinnyi benshi bagiye batandukanye. Imvura yari itangiye kugwa imeze nabi cyane, niba murimo murabibona. Uwo ngo ni Bigirimana Bedi n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye. Muramubona Petit Score, muramubona Serumugari Omari n'abandi bagiye batandukanye. Nibwo bari bageze ahangaha ku kibuga cy'imyitozo cya hano mu Nzove aho bagiye kuba bakomeza bakora imyitozo bitegura umukino ukomeye cyane ugiye kubahuza n'ikipe ya Pipeline. Ibintu rero ni urucabana, icyo usabwa ni ukubanza ugakora subscribe, ugakanda share, ugakanda like kugira ngo tujye tubana neza cyane 5 hano kuri The Public Sport. Haba rero nahageze kugira ngo nkomeze kugenda mbakurikiranira amakuru akantu ku kandi. Uwitwa Habimana Yves rutahizamu mpuzamahanga w'umunyarwanda nawe akaba yamaze kubakandagira hano mu Nzove ku kibuga cy'imyitozo. Akaba ari umukinnyi ukomeye cyane ugiye kuba akina asatira ashaka ibitego nka rutahizamu nimero 9 w'ikipe ya Rayon Sport. Ni mu gihe kandi uwitwa Shadrack Bingibero nawe yamaze kuba agaruka mu myitozo ayikora ameze neza cyane. Bigaragare ko aba basore bombi abagomba kuzifashishwa kuri uyu mukino uzaba ubahuza n'ikipe ya Yanga Africans. Aho ngaho ni ku itariki 15 z'uku kwa munani. Nejo bundi rwose abareye muzamuri hejuru cyane mureba ikijyanye na highlight n'uburyo ikipe yanyu iri kugenda delivaringa. Umukino rero wa nyuma wa pre-season ikipe ya Rayon Sport yakiniraga mu karere ka Rubavu yaje kurangira ikipe ya Rayon Sport itsinzwe igitego kimwe kuri kufra nziza cyane. Biza kurangira rero match irangiye ikipe ya Rayon Sport iyi takaje. Ni mu gihe kandi umutoza Fahami ya Rotfi yari yamaze kuba ashyira witwa Yves Mwizamu mu gihe yari yabaye asimbura witwa Drissa Kuyate. Ariko Drissa Kuyate ni umusore twabonye nawe ukina neza cyane, ni umusore twabonye ugomba kuba atanga akazoza kandi uzakora akazi gakomeye cyane muri ekipe ya Rayon Sport. Ubwo rero mukomeze mugende mukurikirana uburyo abakinnyi bagiye basohoka. Mu kanya gato ngiye kuba mu manuka mbereka highlight amacenga ubushongore n'ubukaka bw'abo basore b'ikipe ya Rayon Sport. Mbereka na highlights zikomeye cyane z'uyu musore rutahizamu Habimana Yves wamaze guturuka mu ikipe ya Rutsiro akaba aje gushaka ibitego ari kumwe na Shadrack Bingibero. Azaba kandi ari kumwe na rutahizamu mpuzamahanga witwa Foringanye mu gihe azaba yakandagiye no ku butaka bw'u Rwanda. Andi makuru wamenya hano muri Rayon Sport ari kugenda avugwa titiza ibitangazamakuru bigiye bitandukanye ni uko witwa Youssou Diagne kugeza ubu ndetse na Foringanye ntago barakandagira no ku butaka bw'u Rwanda. Bivugwa ko ikipe ya Rayon Sport yabibabereyemo ibirarane bya recruitment ndetse n'imishahara, akaba ariyo mpamvu aba basore batarakandagira no ku butaka bw'u Rwanda. Ariko amakuru dukura indani muri ikipe ya Rayon Sport biravugwa ko aba basore rwose mu minsi mike cyane baraza kuba bakandagira no ku butaka bw'u Rwanda bakomeza imyitozo hamwe na bagenzi babo. Reka tubashimira cyane rero abantu mwari mudukurikiye 5 iyi ngiyi ni The Public Sport. Icyo usabwa niba uri umukunzi wa Murera ni ukuba wakora subscribe, ugakanda share, ugakanda like, hanyuma tugakomeza kugenda tubana 5 mu biganiro bigiye bitandukanye tugenda tukugezaho umunsi. Ndabakunda cyane, amahoro y'Imana abane na